Twishimiye gusuza aho uteza amatwi Salim TV 1. Tukwifuriza kugumya kugubwa neza kandi nawe utameze neza tukwifuriza kugumya gukomera. Kuko muri isi niko bigenda. Ejo urishima, uyu munsi ukababara, uyu munsi urababara, ejo ariko ukabasha kuba wakwishima. Iyi rero ni Salim TV 1, umunyamakuru we ni Xavier Salim. Muri aka kanya tugiye kubagezaho inkuru itugezeho aka kanya cyangwa se amakuru mashyashya natekereza ko hari ahandi hantu waba wigeze uyabona. Ejo ngira ngo mwese mwabonye inkuru yo bita Bamporiki Edouard ko yahagaritswe ku mwanya we yarasanzwe ashinzwe akaba yari umunyamabanga muri Ministeri y'Urubyiruko, ariko ku munsi w'ejo ibiro bya Ministeri w'Intebe hakaba harasohotse itangazo rivuga ko umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akuye kuri uwo mwanya Bamporiki Edouard kubera ibyaha bya ruswa uno mugabo akurikiranyweho. Hadashize umwanya munini ikigo cy'igihugu nacyo gishinzwe ubugenzacyaha RIB nacyo cyahise gitangaza ko ubu ngubu Bamporiki Edouard afungishijwe ijisho cyangwa se afungiwe iwe mu rugo, bishatse kuvuga ko Bamporiki Edouard atari afite uburenganzira bwo kuba yasohoka ngo abe yagira ahandi hantu yerekeza. Muri aka kanya rero uwo bita Bamporiki Edouard akoresheje urubuga rwe rwa Twitter yanditse message iremereye cyane igaragara nkaho ari gusaba imbabazi umukuru w'igihugu ndetse ari no kuzisaba abaturarwanda bose muri rusange. Reka tubanze tubasomere ukuntu iyo message yavugaga ubundi tuze kuza tuyanaliza nyuma. Yagize ati nyakubahwa umukuru w'u Rwanda ahita taginga Perezida wa Repubulika Paul Kagame, narahemutse umutima wanze kuma amahwema bavandimwe inshuti zanjye namwe abankurikira kuri runo rubuga, nakoze icyaha cyo kwakira indonke nkaba nafite irindi jambo navuga usibye kubasaba mwese imbabazi ndatakambye. Iyi message nsomye ijambo kurindi nibyo uwo bita Bamporiki Edouard yavuze ariko abinyujije ku rubuga rwe rwa Twitter. Uyu Bamporiki Edouard nkuko twabivuze akurikiranyweho icyaha cyo kwaka ruswa. Ibinyamakuru byinshi cyangwa se abantu benshi bahise batangira kuzana video z'uwo bita Bamporiki Edouard avuga ko bagomba kurwanya ruswa bivuye inyuma. Aka ka video cyase numara kumva message ndaba namaze gutambutsa ndaza gushiraho aka video uno Bamporiki Edouard avuga ko tugomba kurwanya ruswa kandi tukayirwanya twivuye inyuma, ariko nyamara ubu nawe nicyo cyakugeza amaginga yangaya akurikiranyweho. Reka rero dutegereze ibizava mu iperereza ndetse n'ibizava mu bucamanza, ariko nanone dutegereza ijambo nyamukuru rizaturuka ku mukuru w'igihugu niba koko azatanga imbabazi, dore ko ari umubyeyi wacu twese twubaha kandi uno nawe akaba yamusabye imbabazi. Reka dutegereze turebe icyo umukuru w'igihugu azasubiza. Tubashimiye kuba mukomeza kumva ibiganiro bya Salim TV 1, tubasaba gukora subscribe niba mutari mwayikora, tubasaba kumwakora share ndetse mugasiga na comment. Ciao ciao, Astra Vista, bye bye.